Turagushimiye ko byose bigenje neza. Bizina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Kadereza umwami wacu cyubahiro kuko aragikwiriye. Bana yacu yahambaye. Abashyitsi bacu beza abanye natwe basangwa imirimo yose ikorewe ahangaha turabigushimiye tugeze mu wundi mwanya abashyitsi bacu barahagurutse barasezeye baratashye ugendane nabo kandi natwe ugendane natwe amahoro yawe utanga akomeze kubana natwe twese ubukwe bukomeze kuba ubwera turabukweretse kuva bugitangira twabukweretse kugeza aho bugeze ahangaha kugeza mu gusoza usozanye natwe amahoro yawutanga abandi natwe twese ndagushimiye ko ubikoze mu izina rya Yesu. Amen.